Aho mwinjiramo? Twinjiramo nta kibazo, ngwino gutya. Bakunzi ba Mwamiti. N'abakurusha inda barahinjira. Aha nta gisimba kibamo. Oya, ntacyo, humura. Uze cyajya kukurya atari njye cyabanje. Bakunzi ba Aha umuntu araza akabwira Imana Ayiwe. ibyifuzo, yarangiza akagenda kwizera, ubundi ugatabarwa nayo. Waba ufite ideni, wabuze ubuhungiro, uraza ukabwira Imana ikakwishyurira ufite kwizera. Bakunzi ba Mwamiti, mwabyiyumviye, aha hantu duhagaze Uraza ni muri Banguka Gutabara. Gutabara. Nabatembereye. Warangiza waba ufite uburwayi, ugasenga ufite kwizera, ugakira. Amen, amen, amen. Aha ngaha hari abahakiriye sida. Cya kidomo cyacyanze ku Hari abahakiriye kanseri. Abantu bafite nini bacamo. Banyuramo nta kibazo. Bwamini yanze kuba Ahantu rero- yanze kuba bari yagiye gutegera yabaye. Ibeshye uravamo, ntabwo ugumamo. Amaye nka rwasa biteke mvuyemo awe. Amen, amen, amen. Aha hantu rero ni ahantu heza cyane. Ubundi iyo bakuroze nk'ibintu, wigira muri ariya mazi ya hariya, ukayajyamo, warangiza akakumanukaho, ugasenga ufite kwizera, bya bintu byose bigakira. Bigakira. Warangiza ukanywa, ukaza ukaba wakinywera kuri ariya. Ukinywera kuri ariya mazi. Ukicara ukaruhuka, ukumva umeze neza. Ugatekana. Ena. Ubundi ugahimbaza Imana. Uzi kuririmba? Tugende ku buriri bw'umwana. Ndabimenya neza ariko. Nagakorasi uzi mujya mutera muri ADP? Muri ADPR se? Turirimbe n'agakorasi hano natwe dufashwe. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe. Mana, niho natabariwe. Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye, ku birenge byawe Mana we. Niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ibirenge byawe mwami niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. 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 Iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo w'Imana. Iraduhetse ku mugongo w'Imana, iraduhetse. Iraduhetse ku mugongo wayo, turi ku mugongo w'Imana. Ni ku mugongo Amina. w'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya, amina, niyamamare Kristo. Uwiteka Imana igira neza ikomeze kubana namwe, mukomeze mukurikire Mwami TV. Twari tunyujijemo akantu kugira ngo tubereke ko hano hantu umuntu ubuhamya ari kuduha wahasengeye, yahatabarukiwe, Imana yagiye igira gute, imukorera ibintu byinshi bitandukanye. Aha turi rero muri kubona ko hano yakinaga umupira. Tuvuye mu rugo. Tuvuye mu rugo, ubu tugiye Tugiye ku ku irembo. irembo. Aha niho bataramiraga. Aha rero, aha urabona twinjiye ahantu hari uruganzu. Aha. Eh, Hano habaga iki? Hano habaga uburiri bwa Ruganzu. Yacaga amazi. Yacaga gutya. Ntujyemo da, ntujyemo kitakurya. Garuka. Garuka. Garuka ye. Nta hajya, nta ni hariya ni Nta hariya. cyumba aha, twinjiramo tukahasengera. Nibyo se? Ngwino, none se nakubujije? Ubu mujyamo? Garuka. Tujyamo rwose, nta kibazo. Aha ni hari uburiri bwa Ruganzu. Urabona aha nicaye ubu naryama. Ndeba aryama Aha iyi. naza nkaryama. Eh? Ubu ni uburiri. Eh. N'ubu ni ubundi. Eh. Urabona ko nicayemo. Bwagiye busaza se? Ubu urabona ko nyine Eh. ahangaha. Eh. Urabona ko n'ibitare biri kugenda bikura. Nawe urebe neza uburyo hashashe. Urabona ko uriya ni uburiri, noneho hasi hakaba munsi y'igitanda. Yampaye inka rero. Nuko ubundi bajyagamo, none ibitare byakomeje kugenda Byakomeje kugenda bigira. Kubera n'amazi yagiye agira abigeraho. Ubundi hano nta mazi menshi yahabaga. Ugenda uvemo witonze ye. Oya, nta kibazo, ndavamo. Uri kubibona rero ko ibintu hano Noneho kwa Ruganzu. Urabona ko ahangaha Ni ahantu. muhagende neza ahangaha. Mweyo ngo mbanze nkuremo aya mazi, aha ni umuvure. Uyu ni umuvure, uyihorere nta kibazo, aha niho yengeraga. Aha ni umuvure. Muri kubona, abakunzi ba Mwami TV, aha niho Ruganzu yakamuriraga igitoki bacenga bagize gutya bapfukamye. Amavi yaheze ko yabaye gaye. Bahesho. Amavi yaye yabaye Bakubite birebe. Amavi yaye yabaye Shinga amavi gaye. ariko wenga igitoki turebe. Ubu hariho uyu ni umutobe, igitoki ni gutya bayengaga igitoki. Bakunzi ba Mwami TV, murabona ukuntu Ruganzu yengaga igitoki. Aha amavi yanjye yabaye nk'ayihene. Kiraho rero, kiraho ntabwo utagiye. Ewe we, yego. Utagiye. Hanyuma Aha ni iriba. Iriba. Yego. Yamaye. Ntujyemo ye. Oya, njye nta kibazo mufana. Yarahamenyereye. Yewe ndahamenye. Wowe Imana yaragutabariye. Aha yarahantabariye. Yaragutabariye. Aha niho yogeraga. Ubwo aho ni kuki? Aha naho ni iriba riforomye nk'umutima, reka nze nabyo mbibere. Reka da. Abaye nka rwasa bitekera. Ibintu bajyaga babivuga rero. Mukavuga ko bitariho. Najyaga ko barabeshya. Oya, ntago babeshya, ariko ubu dusigaye tuhatabarirwa, wumve ko n'abava impande n'impande baza bakahakirira, bakagaruka baje gushima. Urabona ko iri ajya ngo iryo ni iki? Ni iriba. Ni iriba rifite umutima. Niyo mpamvu nkuyemo amazi kugira ngo mubanze muharebe neza. Ntabwo byoroshye, kamera. Aha ni ahantu na ba mukerarugendo bazaga kera, njye nkiri umwana narababonaga. Muri kubona rero, abakunzi ba Mwami TV, aha twabatembereye. Aha nta rungu muzagira, nta rungu muzagira. Aya nta rungu naryo. Nta rungu muzagira. Ubu ngubu Rwose. aha ngaha rero turaza tukinjiramo, tugasengeramo aha ngaha. Rwose niba ufite icyifuzo cyakunaniye, ufite kwizera, urakira. Reka da. Aha hakirira abantu benshi, ntimuzumve ngo baraza bakahabirukana. Nubwo makubura hari abantu bandwanya, ariko Yesu ntarajya. Oya, ntabwo byakunda. Urabona Ubundi hazaga abantu benshi cyane. Hazaga imodoka, ngenda nabitaga abasaza ahubwo. None rero None nawe wagize gutya. Naje gusarira, nijye nabarushije gusara kuko naje kuhakubura.